Umwana w'imyaka 17, 18, 19 ashishikajwe no kuba gusa ashaka ko bamufollowinga, bamukurikirane, narangiza ngo ahita asharinga videwo y'umugore uryamanye n'umugabo cyangwa umugore urimo kugira ibyo akora mu myanya y'ibanga ye, ukumva uwo muntu ari proud y'icyo kintu, arimo arabwira abantu ngo yewe, ngo mukore ngo DM DM. Harya baravuga ngo ishyano ryacitse umurizo. None se ishyano rigira umurizo? Njye hari ibintu mbona nkavuga ni ndemye gute? Kuki ntabona abandi bantu baza kuvuguruza ibi bintu turimo kubona kuri social media, aho umwana w'umukobwa wabaye nyampinga w'u Rwanda, nyampinga w'u Rwanda, ariko murimo murabyumva, ntabwo yabaye nyampinga wa karitsiye cyangwa nyampinga w'akagari cyangwa umurenge cyangwa akarere cyangwa intara, no, Miss Rwanda, nyampinga w'u Rwanda, aho ubona social media ukavuga ngo uyu muntu yacumuye iki, uyu muntu yakoze iki, aho njyewe ndeba ibintu nkavuga ni Mana yanjye, Mana yanjye, koko byagenze gute?